Inkunga icyo gikorwa umwana akaza akabona umuntu umwitaho noneho by'umwihariko umwana turi tayari rwose kumwakira kandi noneho tukarekana n'impinduka murakoze Kigali tukajya kureba Nsanzimana Elia iwabo mu karere ka Gisagara tugakomeza twerekeza mu karere ka Rubavu ntaragera kure aha buri wese yahita yibaza impamvu y'uru rugendo Ah, bon, on va voir si